mugiye wanchitingaga kurira nirwaga ntsenda nirwaga ndiri imbere y'Imana mara mfasha bi ati bikunde jo numushyiramo imyuka yo kwemera oya nago ngere ndetse ubu akaba yaramwegukanye kandi nta kindi gitambo atanze. Joyeuse arashimira abakunzi be bose bamufashije gutuma Juno nawe amukunda cyane. Ikaba bigeze aho Juno abwira Joyeuse ngo naza musohokane cyangwa se amujyane ku ruhando kuri stage. Juno asigaha agaciro Joyeuse kanini cyane kubera ko yaje kubona ko Joyeuse afite impano ndetse afite n'ikimugenzi. Banyita Juno. Uyu mukobwa ngo ni Joyeuse yinjiye kuri social media bitameze neza. Gusa akimara kugera kuri social media yamaze kumenya icyo akeneye gukora kandi ndanamushimira cyane ko yakoze iyo bwavaga akamenyekana, akaba ageze ku rwego kuzajya bamutumira mu bitaramo bitandukanye. Juno yaje kwemerera Joyeuse impano ikomeye cyane atigeze aha na Shiriwe wa mbere witwa Always, aribyo byatumye rero Always yifata mu mutwe arumirwa. Nshuti zanjye murabiza hano kuri TikTok tuba dufite umunota umwe gusa, reka duhurire kuri YouTube yanjye twabiri hanze kabiri turebe igice cya kabiri uko byakomeje iyi nkuru nuko yarangiye. Ya Joyeuse na Juno na Always mu magambo akomeye bakomeje kubwirana ndetse asebanyije. Always atangiye kwicuza shampoo, ubundi mu rukundo dukora rwa buri munsi iyo ukunda sheri wawe ubona kwemera nawe umwemera uba wumva nta wundi yabona nta n'uwagusimbura buryo ukitwara uko ushaka ukigaragaza uko ushaka. Hari n'uko ukunda umuntu ugasanga nawe akunda undi kubera ko nta kubura uko ugira ugakomeza ukamukunda mpaka ukamwoma inyuma. Gusa Always n'ubita Juno mu rukundo rwawe rujya gutangira kenshi na kenshi ngo bahuriye muri shocho rukundo rwamu mwararwumvishe kandi nta utararwumvishe rwari urukundo rukazi ariko narwo rwaje vuba vuba nkuko rwarangiye narwo vuba vuba. Benshi bakundaga Juno abakobwa bamwirukankaho ariko akababwira ko akunda Always. Gusa ishure ko kuba bavuga ngo Always nawe ngo bamugiriyeyo bamutega umutego ngo n'undi mugabo cyangwa n'umusore Juno ariko yaje kubimenya birangira batangiye gushwanashwana gake gake. Gusa ushobora kwibaza ngo Always na Juno uwakundanaga wakundaga undi cyane ni iki? Igihe Always yakundanaga na Juno hari umuhungu bita Chrisizi ni umuhanzi muramunsi yakundanaga nawe n'undi mukobwa bita simuvuze nzamuvumba kuko muvuze mwese mwahita mubimenya. Gusa nzamubabwiraho ku gice cya kabiri. Joyeuse twagiye kubona aje nk'iyagatera kandi yazanye imbaraga zikomeye cyane, yaje afite umuvuduko ndetse atazanahagarara. Benshi bamugiriyeyo bamuvuze bibi bamuvuga uko bishakiye ariko byaranze nibundi aramenyekana. Always yaje gutungurwa no kumva umukozi wo mu rugo witwa Joyeuse avugana na Juno ndetse Always byatangiye kumurya ahantu ndetse yari afite n'impungenge nyinshi cyane kubera ko yumvaga ibintu bitangiye gukora kuri social media. Gusa bavuga ngo uwagutanze imbere cyangwa wavutse imbere yawe wagutanze kubona izuba aba yaragutanze kubona izuba, ntabwo byigize bimuca intege kubera ko muri iyo minsi ntabwo byari bimeze neza we na Juno. Aribwo Juno byageze aho bidogera baratandukana ku mugaragaro buri wese abwiza undi ukuri. Joyeuse we ntabwo yarazi ibijya mbere aribwo yaje ifashe umwanzuro wo gukora aka video yivugira Juno. Gusa yahise bimuhira Joyeuse ntabwo byigize bimugora aribwo yaje kubonana n'uwo bita Juno ndetse kwamamare kwe gutera gutangirira. Noneho Always yaje gusarira rimwe byamutesheje umutwe ndetse cyane avuga ati mana yanjye ibi ni ibiki, umustari nakundaga agiye gukundana n'umukozi wo mu rugo? Umustari nakundaga cyane agiye gutangira gukundana n'umukozi wo mu rugo koko uciriritse? Ntabwo mbyumva n'ibinashoboka. Bivugwa ko Always yashatse kubyitambikamo ndetse ashiramo n'imbaraga zishoboka zose ariko biranga. Ushobora kwibaza ngo ninde Always yaje gutambika muri ibi bintu kugira ngo ahagarike umukobwa wacu witwa Joyeuse? Dore imbogo uko wamwita, dore ifarashi, dore ihene, dore imbata, dore urukwavu, ni we baje gutambika muri ibi bintu
ngahoshureje Joyeuse ngarebe ko yamusubiza inyuma nyire ngamuhagarike nakomeze kwamamara cyane ahubwo aribwo byatangiye ibintu by'ibiganiro ukumva vava ari matangiye guserereza Joyeuse umukozi wo mu rugo ngo kuri Juno ngo iki niki barabarabara mwese mwarabibonye mwaranabyumvishije gusa nta cyaciye intege uyu mukobwa wacu ngo ni Joyeuse yakomeje arakora ahandi akora cyane Joyeuse yashizemo imbaraga zose zishoboka ariko amakuru mfite ashobora kuba yaragurishije ihene zose yari afite kugira ngo abone ukuntu yakwikondeshereza kubera ko hari abandi bantu ngo yabanaga nabo ntabwo bigize bamufata neza Joyeuse yafashe umwanzuro wo kwibana mu nzu wenyine ndetse nk'uko abandi babikora yanze agasuzuguro ariko ngo iyo yasigaga imyenda ye yasangaga bagenzi be b'abakobwa bayambaye kandi ngo bagiraga umwanda ntibari bazi gufura gusa Joyeuse yaje kugurisha udutungo twe yari amaze gukorera mu kazi ko mu rugo nyine kubera ko bamuhembaga akajya agura amatungo afata umwanzuro wo kuzya mu nzu wenyine gusa Joyeuse byaje kumuhira cyane Joyeuse kuri iyi mihanda ya social media byamubanye ibibazo birebire aho yabanaga n'abakobwa ngo agarutse yagiye ku isoko guhaha yagarutse nk'umunota asanga ngo abakobwa bimutse ndetse Joyeuse avuga ko yigeze kubura imyenda ye yose yari atunze mu nzu yose arayibura atangira imyenda gushaka bundi bushya Joyeuse kubera ko ubuzima bwari buri kumucanga kuba mu nzu wenyine kandi Kigali murabizi ko amazi ahenze nta n'umuntu urabona ngo amumanajinge atangira amwiteho benshi batangiye kumurira hiti bamuhenda ubwenge bamukorera ibintu bitari byiza ubwo umudesipura ngo yoherezaga ibihumbi by'amadolari amadolari 20 ubwo abazi kuyabara barayazi ngo azayaheje Joyeuse bitewe n'uko yamubonye uba ari umushinzwe yiyitire ngo ni manager yaje kuyarya ayanyuza mu myanya intoki gusa ikintu ngo Joyeuse yibuka ngo yaguriwe imyenda n'utundi tuntu turi aho gusa uyu muntu ngo wakiye amafaranga yaje kumubwira ati ngwino uri hano mu rugo umukobwa mushobora kuba mwaramubonye Joyeuse yakoresheje iyo bwavuga niyo bwajyaga kugira ngo abashe kumenyekana cyane ngo azamure izina rye benshi batangiye kumushungera bamwe batangira kumwifuza dore ko dukunda ibyipfishije dore uwo mwita ngo ni mbogo dore imbogo dore ifarashi ngo aramaje guta pose amaje kwibagirana ubwo abandi barurye bazi kurya bahise aboneraho umwana witwa Joyeuse ngo bamumanaginge abandi tuzakujyana mu myuga abandi tuzakujyana mu ishuri n'ibindi byinshi ngo wige gusoma gusara umugira neza ngo wigize kuza afasha Joyeuse amujyana mu ishuri gusa Joyeuse kubera ko ibintu bijyanye no gusoma atarabimenyereye yaje kubivamo ajya mu bintu bijyanye n'imyuga buriya Joyeuse ku kintu kijyanye no gusuka ni uwa mbere ahubwo ku bantu bifuza ko Joyeuse yabasuka niba mudafite nomero ze muzambwire nzibahe Joyeuse burazi gusuka cyane ndetse azi mode zigera ku 10 buriya Joyeuse yize amezi 6 ndetse akomerezaho yiga 6 bivuga ngo mu mezi 6 bwize amezi 12 ubwo ni umwaka Joyeuse azi kogosha Joyeuse azi imyuga igera kuri 4 yamutunga Joyeuse akenshi ni muzagana uzagira amahirwe yo kuganira nawe azakubwira ko inzozi ze yayifuzaga yazigezeho kuko Joyeuse arazwi kandi akabazwi cyane bikomeye cyane niba utazi kazwi uzabibona Joyeuse ubu ngubu mu ruhando ari kuvuga ko amajije kugura ikibanza ndetse kandi ari guteganya ko yanacyubaka mu minsi iri imbere rero agomba gutangira kucyubaka Joyeuse afite impano nyinshi Joyeuse yarigeze gutangira kampeni yitwa ngo mama Joyeuse bivuga ko yabanjije kubakira umuryango we cyangwa ababyeyi be ndetse ubu bakaba baba ahantu heza hatunganyije ku murongo Joyeuse bivuga ngo mu bikorwa byose ari gukora yabanje kwita ku muryango ngo umanze uvemo ubukene niba mwarigeze kubona ahantu iwabo batuye ababyeyi be mwabonye ukuntu imiterere yawo n'uburyo hateye ahabese gusa Joyeuse yaravuguruye ndetse akaba ari guteganya ko yazabazana ababyeyi be n'i Kigali akaba ari bo baba kuko Joyeuse ubu ngubu ari mu bantu mu mibare y'abantu bari guhembwa agatubutse haba mu bikorwa haba mu social media ahantu hose Joyeuse ntiwatinya kuba wamubwira ati akiri 2020 ugende witeze imbere bitewe n'uko imishinga ye aba ari miremire Joyeuse ahubwo niba mutari munamuzi mu minsi iri imbere hari campaign mugiye kubona ajya gutangira kwamamariza kandi ni muzatungurwe
mu byukuri abantu bose twabanye muri iyi nkuru mukomeze mucigikire uko gukora subscribe share comment like mu byukuri video zanjye zose zigiye kugeza isohoka mugiye kujya mubonamo akantu kagashya.